None dukomeje cya cyumweru cyahariwe kuryo twewegetseho turiziza mutagatifu Pasterius wa Deperia wagize atya yibonera ifaranga hararimira n'iry'umutinganyirije hararimira agira batari ko sedisi agacana imizindaro atumva amakorasi ya worship itimiusi mukawira aramanuka icyakoraho batangira kubona imikororombya turaza kuyumva isomo rya mbere muri icyo gihe ubwo abapasiteri bari baradukanye akantu bitaga tura tugipasu ntiwangambwira Imana ibimene harimo n'ikikango kigaruka ry'uwitwaga Rugagiyusi wari uzobereye mu byo kubwiriza abantu n'abasaka akiyongeraho n'ijwi ry'urangurira kuri za Yotubiya agira ati nyigamaturo ati yemwe abarushye n'abaremerewe mukaba mufite udufaranga twanyu mutuzane mutuntamike mbashe kubona uko mbwira Imana izabaha ndi intama barazikama zimwe isereri yenda kuzicomoramo roho izindi barakama imyuni iraza nuko abanyadeperia bo bagize batya kuririmba bararirimba no gusenga barasenga icyakora ngo ku kantu ko kugipasa amaturo kari akabazo basanganywe k'umuzi dore ko gukorana mu matwi na za urama washi zajyaga ngo zibizamo rwihishwa barapfukamye bariyiriza batera amakorasi indimi baravuga reka sinakubwira kubwa nyagasani bohererezwa umuyobozi w'umukoresha w'ikoro ukomokaga za Beneriya yarasobanukiwe kimanoti ku buryo buhambaye abayoboke baratuza bikorera imitwaro yabo bakomeza kubongera gukomeza inzira igana Isiyoni ariko bikaba ngombwa ko bagenda batura kugira ngo umushumba wabo atazagira ikibazo Satani akamugusha mu moshya bukeye umutinganyi wagira ngo yari yarabyigiye hejuru y'amazi umenye yarakubutse za Amerikaniya ariko yazanye amadolari yaho aya yari yararimbishijwe igihanga cya Benyamini Franklin nuko yendamo umushandiko w'inoti nka 500 abo weze intoki neza neza arazibara arazicumacuma azitamika uwari uyoboye Adeperia mu kanwa haratura amubwira ati icyo ciceka haleluya zawe amwereka abasore beza beza bitondaga babandi beza b'imigenda bo waruzi n'abutamenye bagiye batamirizwa ingabire yuko no mu mabuno y'inzitane bishakira inzira n'inkumi zabyikoranaga aramubwira ati cyo bareke nabo bajye bivugira indimi bahanure baririmbe amakorasi banerekwe rubanda rw'iyo minsi ngo rubyumve rutera hejuru ruti ishya niraguye bibukiranye ukuntu bajyaga bate bicara ku misozi y'ikanyarira bakarira bibutse ukuntu Imana yari ituye Babiloni kubera ubutinganyi bakarahira ko batazongera gusubira muri ibyo byaha muri Angilikani yaho usibye ngo no kuyamanika ngo bo babonaga ko byaba byiza ayo madarapo anatanzwe muri gahunda ya twadusume twitwaga batoneke
icyakora nanjye amaturo mujye muyantamika kuko nanjye mba nabwirije. Amaturo Araniyasi musabire yusi yagize cyo yenda wapiriyikahu ayihekesha nganda 5 y'umunyeshuri abyohereza kuri katedrali. Claudiusi wari ufite akazina kandi gatangizwa na ke yagize cyo yitegereza padira hena inopiriyikahu arayimutamika. Pauriniani na Pelagiusi uw'amahirwe yani urumwe yagize atya ati padiri byange bikunde ndamutamika nganda 5 umunyeshuri. Patricusi Bogiasi w'i Busasamaniya yagize atya inoti arazicuma icyakora zijaburamo inkende ayigereka kuri nganda 5 y'umunyeshuri abihindanya kuri momo ya katedrali. Simoniasi w'i Nyagatariya wagerageje gutubirira abantu asobanura indirimbo kuri za YouTube agatahira views imwe yarihanganye asigarana 0 kuri momo 190 yarasigaranye aritamika padiri ku misiyoni. Emmanuel Yusi Rwambwi Yusi na Sabimaniasi batuye igicwa. Cedric Yasi w'ikakiri Yusi yikojeje kuri momo aburaho ubutunzi cyakora video ayiminjagira mu nshuti ze arasharinga mu magurupu abaho yose. Bavandimwe mwateje imbere katedrali sinogenda ntushimye amatangazo ya katedrali. Abantu bafite indabo barasabwa gutaka kuri katedrali kugira ngo tuzarebe uburyo indabo zaba ari nziza. Niba batanabishaka hari bituzakomeza tujye dutaka inyabarasanya kandi misa zizasomwa. Padiri mukuru wa katedrali aramenyesha abagwizatunga ko basabwa kudekora uruhimbi.